Umva nkubwire. Reka turaba ugende. Ah, genda. Genda bakabwira ugende, umva burezi. Wantwara iki se? Vuga kare kanya kari kwitakaza ngo kanya k'amafaranga. No. Dore. Dore. Chéri, uzi n'ikindi utanazi? Njye uko umbona gutya ndibana. Uribana? Kuva ryari se kutambwiye yuko wibana? Akarabo uhagaze, komera muzehe. Komera cyane. None si twa duceri. Ngo duki? Twa duceri. Uduceri sindi sikondi nyoko. Unyumvira kandi. Uri kunkangisha amafaranga ngo nuko ndi kubona uri kirekire. Njye ntago wandenza amavi, njye ndi ibihemu. Ntabwo nakurenza amaraso, nakurenza amaraso. Nakurenza amaraso, nawe ushobora. Kunyishyuza. Kumera nk'ibyo bihemu rero. Bo. Utireba ngo ko ngura umusaza wenda kundusha n'umwe nanjye n'umusaza ariko ntabwo ngukunda. Ariko utireba ko ngura umusaza kugoye kunduta. Umva rero macupa, kumvikane. Utazi ukuntu uri umujinya kuko umva zana resi. Wakajya warafashije amafaranga yawe nk'uri kujya amabyo wamusenze ubu wakabwira we nta sura wari ufite. Ubwo rero ibyo bihemu rero nk'ubyiza mu by'ukuri. Urabona amafaranga yanjye. Nutegama nutegama. Wajya nawe ngera ukuri kw'Imana. De, mwana muzehe mwana bihira ibisata bagira. Yumva. Urahuranze. Ushaka kunkanga rero ngo nuko wabonye uri kinini sinjye ukansuzugura ngo nuko ndi gato. Tumva, njye ndi mwene rusaki. Ubyumve neza, ndi mwene rusaki. Ukumva wowe ntabwo wandenza amazi. Ntabwo nakurenza amaraso. Ntabwo wandenza umutwe wawe. Urabyumva? Urabyumva? Ariko sha, nkubwira bi sha, ndagatura mama oya, ugenge. Ngo? Ugenge. Umva nkubwire. Ndagatura mama ugenge ugenge. Genda bakabwira ugenge, umva burezi. Kanya kari kwitakaza ngo kanya k'amafaranga. No. Dore. Dore. Ese chéri, ubona urukundo rwanjye nawe rugeze? None se ubwo urambaza urukundo rwawe nanjye? Uguha amaso ntaba aguhatse, ibyo tuvuga ntasubize ubizi nyine. Chéri, uzajya inama. Se ubona ukuntu ngukunda? Oya chéri, ubwo se wankunda kurusha uko nkukunda? Sha, ndagukunda cyane mwana. Ngukunda cyane. Icyampa. Sha, nashimiye umubyeyi wakubyaye kuko yanzaniye akazuba rwose mu museso. Mu gitondo rwose iyo kandasiye mu mutima wanjye numva ameze neza nezerewe cyane. Mukunzi, nawe ubona yuko ndi mwiza se? Uri mwiza cyane. Ariko ibintu Mana, byanjye. Imana ishimwe ko ubibona nzi uko wenda ari njye ubibona njyenyine, naho nawe urabibona. Sha, nanjye ndabibona cyane. Ndagukunda cyane mu buzima bwanjye. Numva nta n'undi mukobwa natereta ku ruhande. Mu buzima bwanjye ibyo ufite, ibyo nshaka byose mbona ubifite, mbese uranezeza kurusha n'abandi bose bo hanze, sibyo? Ntacyo rwose wamburanye, ntacyo nakuburanye, sibyo? Byose byose urabifite, nta kibazo. Byiza cyane pe uba ubibona kuko usubize ko ngo hakeya ngo hakeya uko mbishoboye, nawe kandi urabibona yuko ngo hakeya koko. Azafashe akanya kawe. None se ushaka ryari? Nyine n'ejo waza iyo kuko ukuntu nkukeneye, ndagukeneye cyane. Hageze kumva. Hageze chéri, ni kuwa kangahe? Ejo. Ejo ni kuwa gatandatu. Uzi n'ikindi utanazi? Njye uko umbona gutya ndibana. Wibana? Kuva ryari se kutambwiye yuko wibana? Ntabyo wari uzi? Oya pe, ntabyo narinzi. Ahubwo wowe chéri uzi uko uhisha ibintu byinshi. Oya, nzabikubwira. Uzi n'ikindi se? Ejo bundi mperutse kujya ku munyabuzima, yampaye agapaki kose rwose. Agapaki kose? Agapaki kose. Ariko nawe agapaki kose se noneho mubyeyi utubwira tugomba kubikoresha? Erega chéri, hari igihe wenda, hari igihe cyo kwirinda, hari igihe wenda kitari cyagera ko wenda. Wenda igihe ntabikoresha, ariko muri iki gihe twanabikoresha. Ntacu uko ndi kubona utugendereye, uje gushaka ikira? Nta kibazo reka, ahubwo si data we, ejo bundi rero nagiye kunywa wa muntu we, ngezeyo sha ujya mu kabari ni heza kuri kwima, nabonye ibintu bitangaza. Ni biki si kandi? Oh, shaka ntabwo wabyumva ukuntu bagita mu Gifaransa ngo ni le François, ngo ni PR of Rwanda, ngo ministère ko byitaga mu Gifaransa. Bikaba bisobanuye ngo? Oh, ese wo kutiza mwe, ko muri abana batize mwe, mwabimenya, ntabwo mwabimenya mwebwe. Urabona nuko byana nuko wanabyumva, ni ukuri kw'Imana. Dore nsobanurira mbimenye. Ntabyo yabasobanurira, si byinshi basobanurira iyindi. Ajya kukubesha. Rero naho ninjije, ntabyo uzi. Yisobanura ngo iyo umugabo ajya kwita akabariro arasanga hariyo umugore gusa, umugabo ntawe uravuga nka twinshi bisobanura. Ubwo ushatse kuvuga iki? Ah, ubwo si abuka nk'uko Messi Messi. Wambaye ikoti ry'umweru witarama. Yewe data, imana irakundaga sha. Niko se? Ni nawe uzirukanye uyu munsi ko nari ntegereje kugira ngo usangayo aha. Nawe ni wowe, ni wowe usurya iki kintu kiri kunuka. Baravuga ngo- Wafuze, ndareba wafuze agakoti n'umweru kasaga nabi n'ubwo gafite amatari umweru derenga derenga derenga. Ati buriya Mana, Imana ijya kukurema bose uyu ni marayika murinzi, ahubwo hawukana Bikira Mariya. Nawe mbwira ibyo ushaka nyine, gusa ku ntego. Nuko yazaramanutse ageze mu Galileya, nuko Yeza amanuka i Galileya, ahageze asanga umugabo n'umugore, umugore witwa Nyiramariro, umugabo witwa nde Bihebu. Aravuga ati: "Wa mugore we, ejo bundi haraza witwa amacupa, uzamukere ubuzima maze umenya akaguhomba." Ubwo niko Yezu yavuze? Yezu sha bose nabikubwiye ntuba. Mwahuriye? Yezu ntakantu kumbaza Yezu ngubu ari muri inzu ubwo ngubwo nureba na. Ko ntawe ninabona. Ubasha ntamubonye. Areka. Yezu turavuga Yezu, ahubwo Yezu yaraje ejo bundi asanga mu rugo niwe yabimbwiriye hasubiye aho nakubwiye, ntabwo ari ukumanuka kw'Imana. Ubwo nabyo ndi kumva. Kugira ngo ngende ko supanete imanitse neza, wenda wasanga itamanitse. Neke se ko tutaryamaga muri supanete? Ushobasha. Kugira ugere mu cyumba cyanjye uramanza wampa amafaranga, ariko bihema dusange yatwika. Kandi barambye bagiye babona umereje ubuzima imanike. Si buriya ko babona kubyiriye ntabwo. Uye kugera mu cyumba cyanjye urampa amafaranga. Amafaranga by'iki? Oya, ndabizi neza ko ndi mwiza, ariko Uri mwiza cyane sha. Ariko rero- Umutima uranyohereje ngo manukire ahangaha kuko uri kwibona ushaka kunaniza ubu si mwumvira kandi. Mpereza amafaranga ahubwo, ibihema atari yazi. Ibihema yagiye kuresha rw'Imana, buriya amafaranga. Urayampa, utayampa ndagukegeta utayampa. Wetin be this? Wetin be? Munsi ntashe ntahashe, umugore aramvuniwe umuheto. Ikote ryanjye. Sha, harahiye wari unyirengeje, none wari ushaka n'umugore wanjye. Wiki. Umva macu macu. Ariko sha. Turumvikana. Ariko sha nanjye urazi sinakubwiye jewe, ntabwo ngiye kumva, ntabwo wanjye tuna ntabwo wanjye ngo mbyemere. Noneho reka turebe ko urava hano. Ngo nibabaze ngubuze ubwenge cyane kurusha abandi, nkumva ngira ngo anga jewe manje abakoresha na jewe, ariko. Sha, urabizi. Nuguhinga, ufite umugore mwiza ufite amazi sha. Wowe iki? Kunyara inka, inka sha. Supanete mwagiye no kwimanika. Ariko sha, umva. Imana izukurira amaboko. Imana irabazi. Basha! Witonde. Urumvaga? Uretse ko urimo urakorera umugore umva. Umva bihanga nkubwira ukuri kw'Imana. Ati sinakubwiye siko na umva njyewe ndarakubwira njyewe. Ntabwo mfata amafaranga yanjye 2000 kugira ngo gusa umunyamurenge. Ahubwo no ndarangije ukuri kw'Imana. Ndarangije ndagahomba ngahomba nditahiye. Ubwo ndamana ngende. Uje he? Mwitahire. Uje hehe umva? Ibyo ukoze ugomba kubyishyura. Kubyishyura. Aca bwana we, ntabwo ibyo ukoze ugomba kubyishyura. Ahubwo njye ngo wase ntase nigende. Ubu si ibishogoshoko mwagiye mwarabiguze cyangwa sinari ndi kubyiringamo njyanye ndi guhura. Jana tuzo kuri kw'Imana. Ahubwo njye ntase nigende no kubihe. Ntabwo Uje he, nigende. uje he, uje he. Ntase nigende, ntase nigende. Umva nakubwiye ngo ntazize Umva. we. Ntase nigende. Ntacyo wanga. Ntase nigende. Ntase nigende cyangwa ntabwo namutse. Shaka kunkubitira iwanjye sha. Ako shaka ubona. Burya ubugabo si ubutumbi koko. Burana ndi kumwiyenzaho nzi ko namurenza amavi. Yaranyirengeje da. Mu kanya Yagushahure, yagushahure. bari kuva inzogera irirenze.